ngombwa Deni. Okay, ntabwo ari ngombwa. Hano nanjye nzi ahandi hantu nagiye kurara sinkumenyeshe, induru wabayihaye umuntu we, nasanga na mama yabimenye mu gitondo noneho. Urabona umukobwa yara mu gasozi. Eh, uretse ko ukararamo. Genda umusore. Yewe, gutya hari uko gutya bigaragara. Ahari ni ibyo bitangira ngo wa mugani nanjye afite ikibazo. Stiri. Kasetiringi. Mama wanjye, ndakumva urababaye. Ntabwo musa niko mvuze kwihimbira ntabwo. Harya turashoje ariko? Tugiye kugasoza. Ah, tugize iminota ingahe? Ingahe? Oya, ntukajya ubara iminota. Njye nawe Wowe ujya ukora scene irangira utabuze iminota. Njye nawe nta nubwo twanayibura, ndabizi kandi wowe ukuntu ugasoza. Ikibazo ari yatara kunkubita mu jisho ryamye. Abantu banyemeje badoze iminota 30 kuri scene. Abo ni bande? Barumiwe burya. Abo ni bande? Sha, ni abakinnyi. Bande? Cadette arimo, Cadette arimo. Oya. Nari ngeze. Cadette se agira amagambo? Cadette nta magambo agira. Oya. None ushatse ngo ko ari njyewe uyagira? Ko ni Diane. Kanibuke. Abamudu. Iki? Va mu Ako bakobwa. kantu maze mukambwira. Oya, tuza. Ni abantu ngo bavuze bakinnye isa n'iminota 30 bavuga bati non stop. Mwari icyo ni ikiganiro ariko. Nanjye simbizi ahari ni itasiyo, nuko rero. Mood. Harya twite. Nari kukubwira mama nyine, ndakumva ukuntu. Action. Kuki ngiye nta musore ujya untereta kuriya haza ba Korode, ba Nyandwi, b'ibitwe b'ibitwe, ubundi abandi musore nkabarara kuri? Stile. Komeza uko. Action. Stile rwose, reka nkubwire. Ako kano gakoze karadoda. Nawe namwihoreye kugira ngo hagire iminota yiyongere. Ah, yibaraguze, yibaraguze. Umva se, nujya uba wavuze ikintu ntukajya ugisubira. Ni bibi. Mbega umusore, mbega umusore, ntabwo ari ngombwa. Umusore ni Yesu. Cyari mu gihe. Tonto, garura igitara gakeya akaguru kawe. Baranabyandika muri comment. Hajya ushaka kuba icyuki? Kandi nkarwa ndi munini. Ari na muremure. Yego, kandi ibintu ntugira. Ko nta kanyenyeri kawe nzi. Numvira. Nta cyiza. Turakazana mu mutwe. Hano naho ndacyamutwitse. Oya. Zamura hejuru. Gutya. Kuri plafond. Turamwereka. Ah, ntabwo byamugeraho uyu. Oya, muretse. Twagiye. Ntabwo ubona ka kandi ka Twagiye. Gasa icyatsi uzamura gutya, gasa nk'icyatsi mo imbere. Noneho tukaba gasa icyatsi n'igifuniko. Yego. Twagiye. Ariko uzana. Dukore mwana. Move. Action. Yongeye kuza yasinze, yitwara vuba vuba. Excuse me. Bagiye. Excuse you. Nitumara kuvuga ibya nijoro araza kumbaza mwaraye. Mbwira ko ari kwiga. Ariya wongera ijwi. Mbwire ko waraye ku mukobwa. Nanjye. Nyine ngewe ntabwo utegereje kurakubura. Bwira abantu turi mu rugo n'isubizo ko bimeze. Just mwiteho man, uwo mwana ni ukazi wawe kandi afite agahinda, mwiteho, iyo telefone yawe yiveho. Okay. Ngaho. Ariko rero hari akantu ndavuze neza nshaka ko twasubiramo. Mu kiryoshye mu kiganiro kandi uri muyibishya ntabwo bazayireba. Bazayireba harimo. Byose. Harimo abantu bari gukundana tuzi, naho abandi batabareba. Okay. Ntabwo ari Okay. Ndabizi ko utapanga ibintu bibi, gusa nyine ndagushyigikiye tu. Ntabwo ari ibindi, ndabizi ko muzabyishimira. So uyu munsi rero nanjye ndi hano, twirirwa hano. Ubwo ngubwo babanza gufata ka breakfast, hanyuma tukaza kongera gusubira. Ngiye kuba nsubiye mu cyumba kuruhuka, ahantu ndi bujye uyu munsi, sibyo? Okay, banza uruhuke nabi, ubwo tuza kuganira. Ariko nyine banza witeho urebe byose, sibyo? Sawa. Injira wicare. Ndashaka. Usubire inyuma gato muri script. Iribuduye abera record. Mode. Action. Hari ibintu nari ndimo. Still. Ni Nadia. Ni Nadia nyine. Ni Dina. Nadia yagiye mu mutwe wanjye. Ndavuga Dina. Mood. Action. Tuzi kwera umuntu azamukorera iki kweri? Nta kundi, none se waraye hehe ko twagutegereje tukakubura? Ah, tugakoze nabi. Nari nyivuga, nari ngiye gukomeza nkabanza kukwihanganisha. Okay. Mode. Action. Ahari ni ibyo bitongera ngo wa mugani nanjye afite ikibazo. Still. Kasetiringi. Mama wanjye, ndakumva urababaye. Ntabwo musa niko mvuze kwihimbira ntabwo. Harya turashoje ariko? Tugiye kugasoza. Tugize iminota ingahe? Ingahe? Oya, ntukajya ubara iminota. Njye nawe Wowe ujya ukora scene irangira utabuze iminota. Njye nawe nta nubwo twanayibura, ndabizi, kandi wowe ukuntu gasoza. Ikibazo ari yatara kunkubita mu jisho ryamye. Abantu banyemeje badoze iminota 30 kuri scene. Abo ni bande? Barumiwe gutya. Abo ni bande? Sha, ni abakinnyi. Bande? Cadette arimo, Cadette arimo. Nari ngeze. Cadette se agira amagambo? Cadette nta magambo agira. Oya. None ushatse ngo ko ari njyewe uyagira? Ko ni Diane. Kanibuke. Aba mood. Iki? Va mu Ako bakobwa. kantu maze mukambwira. Aya, tuza. Nta bantu ngo bavuze bakinyuze n'iminota 30 bavuga non stop. Umwana, icyo ni ikiganiro ariko. Nanjye simbizi ahari ni itasiyo, nuko rero. Mood. Harya twite. Nari kukubwira mama nyine ndakumva ukuntu. Action. Cut. Gavuye mu mutwe. Dukomeze, dukomeze, uyikomerezeho ayo marira. Irakomeza se? 23 nyine, kandi nabibabwiye mukwikinisha. Still. Ugaca wegera inyuma rero badufate nawe. Turihe? Esther, nka kuraje. Sha, ntabwo umuntu muhobera akangumana mbarengane bangamana urahita mwishimye. Aya mahirwe se ugiye agira? Ndabwo ndi mubi. Oya nyine, reka mbyivuge ndetse kandi n'ubundi ni ngombwa ko umuntu ugira ngo avuge. Nsusimbura ntabwo umeze neza, aricyo wabaye. Iyo umenyesha se wari bubiki? Hazi kumenyesha ni ngombwa, Dina. Ntabwo ari ngombwa. Hano nanjye nza hano nagiye kurara sinkumenyeshe, induru wabayihaye umuntu. Wowe nasanga na mama yabimenya mu gitondo noneho. Urabona umukobwa yara mu gasozi. Uretse ko ukararamo. Genda umusore ariko. Still nta hantu waraye, watashye utinze, ariko nta hantu waraye. Yego. Gukomeza kubyemera wawe. Reka turebe hano tugiye gukomereza gato. Ni cya gihe watinze turi kumwe, cya gihe waje kudusura mu rugo. Ubwo tugiye gukomereza he? Umfashe? Okay. Ubwo ugiye kumbaza barumva tukavuga. Ariko wowe ntabwo, wowe uvugana agahinda gusa. Ndavugana agahinda, uzi ko ntanamuzi. Scene ya 23, mood, action. Nasugu sinavuze ngo Yavuze ngo action, arayivuga, turayivuga ari uko yarize. Uyivuga ari uko narize. Ntabwo ari buze ese ntabwo. Wanarira after yuko uri kumbwira inkuru, yego. Utekereza umuhungu wakubabaje amarira. Niba hariho n'umuntu utarababaza muri ubu buzima n'umuhungu, ngomba kugutanga uko byagenda kose. Mood, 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 action. Mama, ntibigutere ikibazo kuba yarapfuye, sibyo? Uwiteka amuhereza iruhuko ridashira. Gusa ntiwumve yuko ari wenyine wari kuba wenda muri iki gihe twongera kuba mufite, sibyo? Still, kuba yagira ikibazo kuba umukozi yarapfuye, kandi ndakubujije. Burana mvuga Mvuze ibintu nuko- mvuga nanjye Mvuze nuko mbigarura. Oya sha, uzi ko mvuze nuko mbigarura? Ibaza kuvuga ikintu kikakunanira no kukigarura, nicyo kibi. Erega uyu yegereje kamera, Tracy ngo ararira. Ndabizi ko tuzi utabira, nuko ariwe nari mfite. Iyi niwe ninjye yari ifite. Nari ngize ngo ngewe wari uzi ko ndi burire, kandi nababwiye ko ngewe ntamuzi. Iyo ngona se? Wikosoye. Nuko nikosoye. Turashoje ariko. Dukore, yego. Ugiye kumbwira Ngiye dusoze. kukubwira nyine, mama, wihangane, nubwo umukozi, nubwo mutantine yapfuye, Uwiteka Icyo cya kindi kiri buhengere kuko ntacyo navuga. Gusa nizeye neza ko niba Benjamin ko yarabayeho muri iyo mpanuka, tuzongera Wa wundi ufite 35. Hanyuma njyewe reka turebe kwisoza cyane. Uyihakana mwana, urakuze, shaka rero. Jeannette niwe wicaga script, ariwe yayiyandikiye. None nanjye ngo iki, urayibagirwa ko ufite ibintu byinshi mu mutwe. Hariya. Uzi ko iri kwandika umeze nkaho Hagenda uri 22 uri gukoporora. 23, 23. 28 nawe. Na 3. Kandi none mufate koroko ari Igira hino vuba vuba. Ari guhengera. Igira hino vuba vuba, ufate. Nibaye ndamufasha. Koko mwamufashe, ari guhengera, uri kurira. Ubwo umwe arwaye inzoka, undi akaruka, undi arwaye. Ndarwaza ubu ndakora. Akabona izo muje gufata ikimunguye muri mu. Ngaho dukore mood iri mood. Agomba nashamura umuhobera. Reka bakanyihoberera. Kaze mbare muhobera nasha, kaze mbare. Urebye. Naza mba ndi bureba akahise. Iwe ngabo ni bureba kahise sha. Ariko bana we. Kira umukondo wantuze wanica. Iryo. Ubundi yani nuzamura ko ugiye guhoberana karahita gakika. Duhoberane. Muhaguruke. We ndaza kunyura he nivumbagura ngenda? Ndicara harangiye ngira ngo. Uricara hariya, kano kariya kicara, ndetse hano nivumbura njya kuryama. Dore amarira arya, ndarira. Ndarira shimi, ndarira. Uba warakaye, twatumiwe. Amarira ndayakora he? Mood, action. Niki se? Mva nakubwira ibintu by'umukobwa amaze iminsi yaraduhishe, tutazi ngo ninde. Ahubwo njye hari icyo nshaka kukubwira, Dina. Ibintu byose ejo ko twari Ugiye kumbwira ibya wa mukobwa noneho? Okay, twagiye. Nzajya mbafatira script mu mutwe. Cayi papa. Nsigaye ku kazi kawe. Undi ari ibyo bikorwa. Bagiye kumpa urwa gauche, ndaduruwate, ndakora. Iki gikorwa ndi kureba hano kiranga ibyawe. Icyo gikorwa cyaragukubita. Arimo kunyishyura sha. Uzi ibyo yankoreye? Yantwaye umugabo wanjye, ariko Nshuti. yantwaye umugabo, nsigara ndi kurira. Ati Waratwaye inda sha, itari n'umugabo wawe. Ya Scott, nyishyura. Mood. Nawe witubwira gutya wa mugabo. Iki kintu gifite gahunda y'ubugambanyi n'ubugome. Duhere mvuga ngo ubaze iki se? Ubaze iki se? Oya, ndabona ndimo kuvuga ngo nakubwire. Mode. Action. Nakubwire, Tracy. Ubwira iki se? Still. Ndimo kudonda kuri sound man ibintu biri. Kise. Oya, ukayibihisha. Yatinze pe, yatinze. Nashatse Mwana. kuvuga ngo uze. Uri gutekereza ibiki kugira ngo utaza? Ubundi ugishika. Nta nubwo nakagombye kuvuga mu We ntabwo wakagombye kuvuga. Dutangire hariya mbwira, ntabwo ndi buvugemo. Nukuri ihangane. Wabaye ntuzi ukareka kukuranga. Tugasubiremo wewe kandi nashatse kugira ngo mubwire utuma tubura ibyo tuvuga reka. Siko se niti bihase. No, like tuyiryoshye man, mfite ubwoba uyu nguyu we ari kuvuga ati Ariko noneho Didimanga. tuzajya tunarebana tu ndapfuye nawe nyine wa ijisho rimeze gutya. Ndabandi twagiye. kubaranda bacu bagatanu. So ubwo niwe ugiye kongera gutangira. Ese ubundi mwavuze uwo mukobwa? Reba ukuntu uhagaze imbere muri kamera. Urabona aragufata ate wowe tuze? Mwabwira ngo mpagarare. Wahagaraye ahangaha se? Ntabwo tukubona ahangaha, ntabwo tukubona. Cyangwa se uhagarare hariya, uyu nguyu agufate. Wicare aho ngaho gutyo, aho ngaho. Okay. Uyu nguyu agufate. Uhita uvuga se undi umukobwa wamuvuze bikarangira. Ntabwo dusubiramo. Ndumva ntangiye utangiye kuvuga ngo mwavuze uwo mukobwa. Ubundi andi wavuze uwo mukobwa ibintu bikarangira nuko nyine. Ni ukubera urangiye twese turebana twese gutya. turebana. Urumva twagiye. Ntabwo dusangira reka. Dusangira. Dutangira. Oya, Oya, ntabwo ntabyo dutangira. gutangira, mbabarira. Turabikomereza hariya. Okay. Turavuga action uriya ahita aza. Nayivuge uyivuga. Chéri, Uje vuba pe. Buretse. Uje vuba. Tubanza ko dialogue zigira. Ariko bana twe turimo turatekereza ibibazo byaturenze gusa, ntabwo turava no kuvuga. Niba bigeze nyine hahandi mu gihe ambwira ngo se twari twari tubikemeye n'ibiki, ibintu nk'ibyo. Harya wasomye aho yinjirira? Yangwa yumve se igihe twahereye tusoma twagiye. Mode. Cyane ubu nageze gutya umenye ko. Oya, babimenye. Okay. Umusinyari. Still. Ninde mwana urize simwumvishaga ejo hariya? Buri gihe tuzakora ibintu byose nawe akazi byose abigurira. Nibo. Si ntabwo mugituranye. Tuzi duturanye. Ni kera, ntabwo mugituranye. Mode. Abo ni babo. Mode. Wongere umubaze. Action. Cyarya gusa mva aho winkora aha izimana press. Ndasabye. Nisubiramo iboro umenye kandi. Basi mumpereze Si amazi. za action nyine. Basi Dusubiramo. reka amazi. Yigize amazi. Mureke nywe amazi, mureke nywe amazi, ndahita njya buri munsi ngenda bizi. Mureke mfate amazi, mureke mfate amazi, ndahita mbaseka. Wowe mwafite wowe. Ngandebera. Ntabwo ikiraro na Rachel barebana arashimye kukumirwa. Ibintu byose barayazi. We na Rachel baraseka nawe. Cyakora akomeza ugaruke bagukubite ishyi ntabwo. Utwo tuganza wajya kuryama twajeho uduheri. Ivumbura ngenda ninde ndi bukubite cya piro ndibe mpagurukanye. Uzamure cyane mu kanya. Yewe. Gutya hari uko gutya bigaragara ngaho ngo ni Hari indi muri movie kagaragaye gutya wambaye akantu kameze nk'agakora kagufashe. Urebye Murambutse. ko mutubona siko turi, ndasaza twibwirira. Ubu nkuriya da. Iwe. Dukine. Icyo cyatumye nanga kwambara nari ngiye kwambara. Ese ariko katese ntabwo kukagenda. Oya, njyewe ninjye busigare njyenyine hano. Hereza nyine no mu Numiwe. Iyo sabuni ishaka akira. Wenda. Fata iyo sound. Wewe uba ukwiye kumva koko imyaka 2 kwareba. Umugore nawe uzaduhuza se? Umwenda se Ukaba uri ntibugaragara kwinjira niba ari gutyo. ibinuza. Watuje ko utaramenya iyo bigwa muhage twagiye nimujye kumfata. Sound urayumva? Imutu. Kumva nacyo kiyifasha mu ntoki. Yabuze arayishyura. Gusa abanyishyura kwereka. Arayishyura heza. Hano arahita yaka. Nawe ukirebesha ko twa dutara. Kwifata mu ntoki byo. Ndyarya gusa mvaho. Ibyo mwahora. Zungu yari gushaka itima. Hari ukuntu tudakoze neza. Cyamani urambabaje waretse. Okay, fine. Ushobora bayiretse basi akoze ukuntu. Mani mbarugire. Aho uzi kubona umuntu bose ntazo ntabwo. Tugiye gusoreza hariya. Mwicaranye baraza bambaye amasaha. Tugiye gusoreza hariya. Oya nyine uyu nguyu ugiye gutongana tongana ariko. Uzi ukuntu se neza kutongana zikunda se, uzi ukuntu zikunda. Ngiye kwiha vibe. Ntabwo birarangira. Nsabishwa imbabazi z'indyarya. Kuko reka narakuryarye buriya nubwo abantu batangira kunshyigikira n'uburyarya pe. Aka niba- Byarya gusa. Ntabwo byarya. Ndasaze none. Mugiye gutongana mu bisozo umusabye imbabazi. Nanjye sinjya mpfa kubivuga. Mugiye gutongana bisozo umusabye imbabazi. Hanyuma arahaguruka agende. Buriya harya biragenda bite? Waraguma hano. Erega uyu we araba yatunguwe atashakaga yuko bivuga, araba yacecetse ubundi Nabaye koko ikiragi. nkumanuke maze kariya kantu ko kunkoraho gasubiremo. Ngaho muceceke dukomeze. Aho nkoraho wigejeho intoki kuko nshaka kuzica. Araguca ibyaba. Akanya tuvuge ndyarya gusa. Mood. Action. Tracy. Nyagatare n'Iburasirazuba. Yego. Ariko ntukavuge wihuta cyane. Okay, Iburasirazuba Nyagatare gusa ni nka Tracy neza. Muri filime ntabwo bagiye muri filime nditonda. Okay, mureke nitondeze, mureke njye muri Yewe data we. Mureke nitonde. Gusa sha twari duturanye Iburasirazuba Nyagatare gusa. Wagira ngo bari kumushinja nk'ibintu arimo arabyihakana. Mureke ngire Kadutangire. agahinda, mureke ngire agahinda. Kadutangire. Bagiye gusura. Induction mwana. Ariko ma. Tuba twagize ngo nkagenda. Ukajya he? Wabanje. Oya ntabwo nasigaruka mu diyaye. Ndaba se nk'aba bantu bakundanye se tuza tubibibutsa. Dukore. Mood. Action. Scene ya 29. Ababikoze ngo ibyanyu babica mu gihugu. Kandi cyaruka aho gukore. Oya nabaretse. Nabaretse araza after. Arazamo nyuma. Twagiye. Ejo nta kazi ufite. Utavuze bya bindi byo kutunguwe se kandi we. Iyi ntungu ni nabivuze byose na agazi ko nakavuze neza nk'uko kanditse nta na kimwe Ngaho cyavuze. rekera aho twakumvisha. Mood. Tugiye guhaguruka ngo tugende. Wagira ngo hari izo ugiye gukina washyira. Yego kuko mama ya. Ndabinginze mujye muri mu nda arumera ndakurira. Action.